Muraho, muraho Banyarwanda, Banyarwanda, ni akagaruka ku bushakashatsi, umurage w'u Rwanda, amateka n'umuco gakondo, mugezwaho n'umuhanzi nyarwanda Umushumba Zempa. Subira ku isoko, jya uganira n'abasaza, usangire na bose, ni umuco w'iwacu. Umenye igikuru, umurage mwiza ni ijambo. Umwera uturutse ibukuru ukwira hose. Bene Imana, nta mpamvu yo kwiyoberwa. Rwanda rugari rwa Gasabo, musangire na bose, ni umuco w'iwacu. Harabaye ntihakabe, ubwuzu buruzuzanya, inabi ikanabagiza. Ngira nkugire, umuntu ni umwe, baba babiri ukaba ubagize abandi bandi. Ibikorwa by'umuntu ni we nyirabyo. Ukuri kurivugira, amateka ni ibisigisigi, ni ayo gusigasirwa. N'inganzo ngari mu gitaramo. Vuga ko iyi ngoro iri hano, uyu musozi wose ubona, uyu nguyu, uyu musozi wa Sangwa uri hejuru y'iyi ngoro. Yitwa sa? Yitwa Sangwa. Iyi niyo rubona iriya. Aha niho rumwe. Iriya niyo rubona. Ubwa Gahindura ahari niwe wazanye iby'ibisakuzo ku ngoma ya Gahindura, nibwo bavuga ngo terera rubona ishyano. Ya Rwanda. Uri hejuru. Noneho ingoro rero iri hasi aha ngaha. Iri hasi hano, ihera hano. Hano hari ibikono, hano harimo igikono, kiriya gikono ayo mazi wumva asuma afite icyo asobanura. Ni ukuvuga ngo iyi nko ku Muhindo, impeshyi yitegura kuba mu birara ikana ikaworoma inkubi, uyu mugezi witwa Nkubi nyine urana ukoroma ugahita uvuga ati Ni hanini. Ni hanini cyane. Hagari ni heza. Ni hagari, n'umuntu ashatse nko kuba yagira ikintu akora ashyira ahagutse rwose, nta kibazo. Aha hantu nyaburanga ni mu majyepfo y'u Rwanda, mu murenge wa Bweramana, mu kagari ka Rubona, kuri Nkubi. Havugwa amateka y'ingoro y'umwami Ruganzu Ndoli wa kabiri. Aha ni hamwe hari ibisigisigi biyigaragaza, nk'aya mabuye yagiye amanuka kubera igihe gishize kirekire hadasigasirwa. Kumva ikitugize mu bumwe bw'Abanyarwanda. Ni ukuvuga ko Imana yacu itabara. Aha twahabonye ko mu ijuru hari Imana itabara, hari Imana isumba izindi mana. Ikimana iwacu ufite n'ikimana cy'imbiri Amatovu byamaze byaratukuritse ku buryo iyo basasa bakajya kubisengera. Ahantu twatembereye kuri Nkubi baragenda batwibutsa numvise hafite amazina menshi. Numvise abasaza tugiye kuganira, turabanza tubibwire kuko ngewe nitwa Maurice Mugabo wa Gahunde. Maurice Mugabo wa Gahunde, uriya mugabo mutoya mubona hariya turi kumwe yitwa David Nkusi. Tukaba dukora mu kigo gishinzwe kubungabunga amateka y'igihugu, bacyita Ingoro y'Igihugu y'Umurage w'u Rwanda, mu ndimi z'amahanga bahita ngo ni.